Iyo ubonye uriya, utekerezaga iki? Rero mpita ntekereza ko yamwe n'umutima. None se iyo wibonye ukandeba, ukareba na nyina uriya, utekerezaga ngo? Umaze ubundi ndeka mubwire, ubundi mwese sinabatinde. Wowe uri umutimbwe n'amafaranga ugira, ubundi nkawe wambyaye. Sha, wamenye ukuntu nyoko namujinjuye? Uzongera kumbyara wowe, ibyo bikoti bishaje, nanjye ibi myenda Nzongera yancikiyeho. kukubyara. Imyenda yancikiyeho nawe. None ko nakubwiye nzongera kubyara, ukamubyara? Nyine ndi kukubwira, uzibeshe kongera kumbyara, niyo haba mu bundi buzima ukibashe kumbyara, ngo rufite nta mwanya ina riraje. Ariko ubundi iyo urebye ku isi ubona atari heza. Ni heza se ngo wageze ku isi? Iyi si se ni iyawe? Ni hano hantu turi mu kanya bagiye kutwirukana ngo ntitwabuze amafaranga. Nyine se wadenze amavi? Ntabwo wadenze amavi sha. Ariko uba wigize umusore, ejo bundi kwa kanya na ntuzi na ziri nk'abagabo, akagukubita gatangira kumuruma. Hari umugabo ujya uruma? Oya, ibyo wari urabizanye, ibyo ni twe tuvuga. Nabere niwo nabonye akagabo kanushana, uranushana. None se Umugabo w'umugabo akanushana, baragukubise ari yewe ngo mucuge ngo muze mumungure hejuru, uzongere kuzajya ubona kwanza njyana no gushaka n'inkuru zawe. Cyo nyumve, ariko iyo bagukubise nawe urwanaga ntiwanamuruma. Urakaruma inkomo. Niko kubwira bano basaza baje batubwira inkuru nyinshi, ariko izo zose nzemeye pe. Oya, sha, twe twarakoze kuva kera. Simwakoze iki? Reba. Munyamuzi. Ziriya ndege ngo niba ari za drone, dore. Drone. Iriya yigendagamo ni uko ubu isigaye irakoreshwa ikoranabuhanga. Akabura uzi kuba neza nkatasembuka nkataja hasi kandi iri gucumba. Ukagira ute? Ngasimbuka nkajya hasi nkataberamo. Yabaye ikivuye mu ndege, yabaye. Niga mu ndege. Oya, ntabwo kuvuga ngo ni indege baranayirasaga nka guca yahanuka ikamanuka, niko yisunika ikagwa ntikayifata neza. Akabura mutuja ibisoza bikutubega ngo Ariko ubu ni uriya perezida wa Amerika niryo wanamwimutse. Umwanya ngo mugi. Arakwambiye perezida wa Amerika yangambira ibinyoma by'ibisaza mwabisaza. Ndumva njyewe mu ntambara ya Chicago nahitire uzi ibintu nakoze. Wakoze iki? Ewe we, nagenderaga ku kibabi. Izi nkuru ndazirambiwe, twiganirira cyane neza mwabisaza. Mucunyi. We sha, biriya bijumba gute wabiriye wenyine? Birakureba none se mwaje ubundi ko byamabungu ko nawe wayariye wenyine, nanjye nabiriye. Sha, umva, ugaruke nzarusatura ntituzahura, ibiriya bijumba twe twabicukuranye ubu. Mucunyi. Niyo boneri bashizeho comedy, noneho zimeze neza. Noneho nisanga urukumbeje batashyizeho comedy zimeze neza, ndagumena. Noneho hari ibintu biryoshye cyane Hasani. Umva sekuru ziri fresh ziryoshye. Abandi bose ntibaje kureba kuri niyo boneri, hariho comedy zimeze neza, hariho na mucunyi n'ibindi byana bya bihebusha. Muraseka noneho mbavu zirasha. Muje kuri YouTube mwandike niyo boneri, sibyo? Ariko sha, ntumbeshe, ntabwo urutwe ndarumena. Ukagiye hera. Inde yo ndabizi siko nari numvise ngo yagiye gupeza riri haruguru mu murima, ngenda ndabizi. Ariko siniko wabona atari kijabo koko. Ariko sikaza nkubaza. Ubyo ni ubundi niba ari kijibwe si wamuzanye, ari uwo muyoboye. Kaza mubaza ibibazo byawe nawe. Cyane ko ndobonaga wabamo umuntu muzima. Kandi nta n'umwe muzima urimo. Ntabwo mucyo. Aya mumeze ibyo nkubwira. I will tell you true, nakubwiza ukuri nicyo bisobanuye. Ati rufurutu. Urishimye ni warafaka ngo wabimenye ukavuga icyongereza. Ubuze ibisaza namwe nawe n'ubundi nubwo nzi agafara akongereza gakeya, n'ubundi wanze kumwishyurira amashuri, n'ubundi nanjye biteya ubwo rero nk'ibisaza nkawe mwandavura uzavuga ni mwana wanjye yigize ikirani. Kaza nkubaza nyine. Ngahabura. Wanyuko agiye mu Bugande. Aja muri Kongo wakurikirana. Nyo. Aja mu Bugande, aja muri Kongo wakurikirana. Naje mu Buganda, niho ntaha amazi y'amazi. Hose ngiye mugiye mu Bugande kujya muri Kongo wajya hehe? Naje mu Buganda we ngo ngiye. Nuko agiye muri Kongo aja mu Buganda noneho waje. Naje muri Kongo. Kaje baba kaje mu imbwa kavuna umuhete. Waje muri Kongo wajocho. Kandi none no mu Buganda sinagiyeho, ubundi nasubirayo kabiri. Yarakwera. I hate you. Ubundi reka nkubaze mwana, ubundi iyo wirabye umuntu usanga uri umuntu muzima, nawe ukagenda ugategwa n'ishema kuko uri mu bantu. Rwenda tegwa n'isoni nimeyeho. Oya, urukira kwinya ahubwo unuko wimeye wasubiye. Uri gutuma mvuga n'ibintu bitumvikana kubera nkawe sinari nzi iyo uvuye, nari niyicariye none nyumvira ukuntu utangiye kumenya. Ariko mu kintu cyari kukuzuza muco, urumva yewe niko ni gute wagera iwacu ugasanga turi kugenda tugerageza iwanyu mugata mu bihe? Reka, ntabwo ari ngombwa kuryagagura uwo bantu, nubwo njye najya iwanyu hari ngombwa kubereka ni ingeso mbi mba ndi kubereka nkuko ati ntimukasabye mukanyagura uwo bantu. None se twa ntabwo tuba twabibashe, twabitetse akamutumira se byiza. Ibiseyote nariye iwanyu nibyo uri kubona rero ugiye kuncurira ngo nariye iwanyu biriya biseyote se ni None benshi icyo warishinga umushogoro ntabwo se byari bibi. Sha, nawe nimba ari ibiseyote uzaze mbiguhe mu bijari bibisi mujye kubyiteka. None nguye kutugiraga iwanyu, kugiraga iwanyu mugahita muhisha ibintu. Ariko njyewe ntabwo ari ngombwa kujya iwacu mu rugo bagukubita bose mu rugo. Reka nkubwire kwanza, mu rugo haba hari abantu benshi, haba hari abashumba turi bugaburire kwanza. Ejo bundi uranyibuka hari urwa rushumba rwacu baza amaseri rwaraje duteka umutsima w'abantu bose turi bujye mu rugo, noneho rugira ngo ni uwagwa rwonyine, ruravuga ngo mabuja buretse kugusatura ndakwereka uko ngujya, rwarawuriye ruhita ruma. Hasi. Ah, ruzi gutewe dore urwana rurya. Nuko se urabije ko urabimara. Ahubwo ni wowe ugenda nk'iyi none ujuza kujya ugiye kujya mu rugo kubera None se none kuza kujya iwacu? Harya ubusarara niba ugenda kunshurira va hano. None kuba bagutwambika bakutumeraho kamucu. Ntuzongera kubimpa, va hano. Kamucu tutumenya kumurikira bariya. Ubwo twazarusatura niduhura. Uzibeshe mwana nzahita bari abakuru banjye sha, nawe bagukubita. None se ubundi ko nawe ibintu tujya twiba byose ujye ubijya wenyine, nanjye nabijya ukarakara. Uzibeshe sha, nawe mbese ubundi wananira. Sha, noneho nzareba nje ko nagwanye muri hitireni, nzareba ko uzandenza amavi wowe. Ah! Gukina comedy kwa niyo bonari comedy. Gakina n'umunyana sha, mujya mumbesha nagera kuri YouTube nkabura video zanyu, none mwamaze kuzishiraho. Yego nyine, nasi naguze kandi nawe umukomedi wa mbere hano mu Rwanda, ndetse nawe ufite shining iri hejuru cyane, kandi ikintu utazi wowe ubwawe, ari no gutanga ibifaranga byinshi ku bantu bari kujya gukinayo, waza tukagendera. Kuri niyo none nawe reka mubwire, uri kumva niba ibyo bintu ari byo, reka mbwire n'abandi bantu baje kuri YouTube mwandike agera nibwire sha ngo ni guke. Sha, yitwa niyo bonari comedy, ubabwire neza. Reka n'abandi bantu mbabwire, nanjye n'ubundi ndaza gukina yarige mwe nabona wenda mukamba n'utujumba two kurya. Niyo boneri comedy kuri YouTube, mugende mukande subscribe, muba muri kwimana subscribe, muri kuzivuzana ikivuguto ayihati wame ntago mbanga sha nibajeyo. Kuko ariko uriko iterambere rihari mwa. N'iteranyuma riracyahari, ntunazo ubundi iteranyuma ryo hari aho ryagiye. Ubundi ubonaga nje ntaberwa gukina comedy. Wabishobora se? Eyi. Ariko n'umugani njye nyabona wabishobora, nuko nyabona n'ubundi kubera kuragira ingurube cyane byakubanze. Bikoti cyane. Ibyo makoti ririmo, ibyo bintu byihorera, umugani wa Musinga. None ubundi urabizi nakumbuye cyane ko mu comedy nuko YouTube, iyi YouTube. Uzi ko umaze kuba umubosi, usigaye ufunguza YouTube. Nyine nabonye ko ntabishobora gukina comedy nayifunga. Uravuga ati haguruka, urashoboye. Cyane. Tinyuka, urashoboye munyarwanda. Bwira rero ukuntu yitwa. Yitwa Bihemu Comedy. Bihemu Comedy kuri YouTube, buriya babibona. Kuri YouTube ubu na video ya mbere yamaze kugerayo. Reka njye kureba Bihemu Comedy kuri YouTube, n'abandi bantu nimujye kureba kuri YouTube ni Bihemu Comedy, ariko ntugahemuke. Ya, nabyigira kuri Noboneri Comedy. Ingo. Iyi. Ubwo nibabanza baje kuri Bihemu Comedy. Wanyarukira sha. Bakande se gusikara sha. Uzangurira n'isabune rero, n'ubu umusitari nabuze isabune yo gukaraba. Isabune gusa, nzakugurira n'ikintuza sha, ikidiga. Kandi nawe nta sabune wari wigurira, I hate you.